ndashaka kuzajya ibyumba ndashaka kuzajya ibyumba ndashaka kuzajya ibyumba ndashaka kuzajya ibyumba ihora yewe ahubwo ndagiye hora ye hora rwose ndagiye hora ye hora ndagiye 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 ndashaka kureba ibisozi by'ibigango bigamburuza abagenzi bikagaragaza ingenzi zigapfundika impfundiko zigasobeka imirya zigatura zigatunga ndashaka kuzajya ibyumba ndashaka kureba ibibaya n'imirambo muramburo ziri impumu bishashi ituze bitemba amahoro ndashaka kuzajya ibyumba sinzi gusiga bimwe bizimiza usiga ubwiza bwawe byumba bwawe Rwanda simenya no kwiharira amagambo urambe hafi unyakunyakire icyanya gihebuje cy'Akagera paradizo y'umunyinya umukenke paradizo y'inyamaswa z'amoko paradizo y'ibimera biguruka n'ibiyaga wanyakizinga kizinga mihindi uri Gacyamu uri Gasharu uri Kabande uri Karambi atatse umutungo w'ingirakamaro sigaho sigaho yewe rutwitsi sigaho rwose rushimusi gakomeze kabe mu busitani gakomeze kakubere Rwanda ngize ngo sigaho rutindiwe mfiki n'impara hamwe n'imparage mfiki n'imbogo mfiki n'imvubu mfiki n'umukenke amazina numva ririmba harenga Rutare Nyagatare Giterane Uvumba Gatuna Kagitumba Marembo mahire y'u Rwanda Ungwe Kinihira na Nyagahanga Kiramuruzi Kiziguro Ete na Rwesero kuri Muhazi Rebero rya Gabiro bitagira agacu ngezi ya rugezi rw'ibifunzo bifobagira kigega gihunitse mu gengeri rukomo nyankokoma rumuri nyina w'Imana rumva amayogi ya burimbi umva Nyakayaga uganya na Miyove ushakina rwe mpasha ku nkiko hose haziritse amateka Rubanda rw'Akanyarwanda uganya na Miyove ushakina rwe mpasha ku nkiko hose haziritse amateka Rubanda rw'Akanyarwanda inshuti bakunzi ba Bwake TV turabaramukije tubifuje mwese kumererwa neza aho muherereye mu mpande zose z'igihugu aho muherereye hakurya y'amazi ari bugufi ari kure haba mu bihugu abanyarwanda bose barizwamo ndavuga mu Burayi muri Amerika muri Aziya muri Australia
ahantu hose umunyarwanda ari ndamwifuriza kumererwa neza muri iyi ntangiriro y'uyu mwaka wa 2022. nkaba rero ndi Emmanuel Senga, ndi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta ya North Carolina. nkaba mbashuje kandi mbahaye karibu mu kiganiro tugiye kujyana uyu mugoroba, ikiganiro kibanda ku bintu bibiri, navuga bitatu ariko ni bibiri mu by'ukuri. harimo kugaruka kw'abanyarwanda mu Rwanda. abanyarwanda babiri bagarutse muri no minsi, bakaba abantu batangiye kuvuga ibintu byinshi binyuranye. hanyuma ikindi cya gatatu cyangwa cya kabiri ni imyigaragambyo yakozwe n'abamotari mu mujyi wa Kigali. ibi nibyo bintu bitatu cyangwa se bibiri biranyobera kumenya niba ari bibiri, ariko reka byite bibiri kuko abo banyarwanda bagarutse. umwe uyu witwa Benjamin Ndagijimana, hanyuma undi ni Shyaka Gilbert. navuga ko ari abanyarwanda bagarutse, yenda bagarutse bari barajyanywe n'impamvu zinyuranye, ariko baragarutse bari mu Rwanda. ibyo rero byabaye inkuru ndende cyane ku buryo ibinyamakuru byose byandikaho kandi birumvikana, usibye yenda ko jyewe nza kwerekana ko bitari na ngombwa cyane ko abanyarwanda bitindaho, kubera ko ni ibintu bisanzwe. yenda icyo nza gutindaho kurushaho ni imyigaragambyo yabaye mu mujyi wa Kigali iyobowe n'abamotari. reka tuvunagure tuvuge ku byerekeye abanyarwanda batashye. uyu Ndagijimana Benjamin mwamubonye ku bitangazamakuru binyuranye, igihe namubonye ku kinyamakuru Igihe, arimo kuvuga nyine uko yagarutse, avuga ibihugu yabayemo, avuga ko yakoraga ubucuruzi, avuga ko yafashe umukuru Safari Stare ngo kugira ngo acike u Rwanda, avuga n'ukuntu ngo yagiye bonana na Kayumba Nyamwasa baganira kugira ngo bamwaka imfashanyo kimwe nawe yamutumagaho. mbese yerekana ko aho yarakenewe n'abakorera hanze, ni ukuvuga abantu bose bafite politiki yo kuvuga ko barwanya ubutegetsi bw'i Kigali. ibi ntabwo ari n'igitangaza, kubera ko niba ari umunyamafaranga afite amafaranga, abanyarwanda bose baramwiyambaza, ndetse na leta y'u Rwanda iramwiyambaza. ntabwo byantangaza numvise ko na leta y'u Rwanda yafite icyo yayigeneraga. ikinabyemeza nuko bivuga neza, avuga ati nageze mu Rwanda ntibatindiganya kumpa pasiporo, ntibatindiganya kumpa indangamuntu. ibyo ntabwo bikora buri muntu wese, babikora bo bafitemo inyungu. bikaba bigaragara ko uyu mugabo rero Ndagijimana Benjamin, leta y'u Rwanda imufitemo inyungu. nawe kandi arabivuga, avuga ko ngo ubwo bafunguraga ambasade muri Maputo muri Mozambique, ari mu bantu ba mbere bagiye kuvugana na ambasaderi. uyu ambasaderi uri Maputo, abantu benshi bamugaragaje ko ari umuntu wagize uruhare runini mu kwica abanyarwanda muri Afurika y'Epfo, ku buryo yahavuye yirukanywe. ndetse bakaba banavuga bati ntabwo byumvikana ukuntu igihugu nka Mozambique cyamwakiriye kandi afite ibintu aregwa. ibyo rero ntabwo bitangaje ko umuntu nk'uwo wahawe ubutumwa bwo kwica abanyarwanda bari hanze bamwegereye, ko umwegereye nawe akamwiyumvamo, amufasha kugira ngo asubire mu Rwanda iyo abishaka. iyo bavuze gusubira mu Rwanda, yenda ku ruhare rwa Ndagijimana, uyu nguyu murumuna wa Safari Stare, gusubira mu Rwanda kwe ntibyagomba kuba n'igitangaza, usibye ko abanyarwanda turwara indwara yo gushaka kumenya icyo kanaka yakoze. ibi rwose byari igihe cyari kigeze kugira ngo abanyarwanda babicikeho. ni umuco twihaye kandi atari ngombwa. niba uyu Ndagijimana asubiye mu Rwanda, ikibazo ni ikihe? afite imyaka y'ubukure irenze 18, akora icyo ashatse. sinumva igituma abantu bagomba kubigira ikibazo, ngo usanga abantu baribaza ngo yasubiyeyo, ngo batangiye kuvuga ngo azamererwa nabi cyangwa azamererwa neza. ibi byose biramureba. ajya kugenda ntawe yagisha inama, ajya kugenda nta muntu wamutwerereye,
ajya kugenda agiye yabitekereje no kugaruka biramureba. Rero ndatekereza ko abanyarwanda twari dukwiye kuva kuri uyu muco wo kurebuzanya, umuntu agakora icyo yumva kimubereye, niyo cyaba gifite ingaruka niziba ariwe uzazigira. Kandi sinzi ko wari ukwiye kumubabarira ngo atangiye dutekereze ngo urasubiyeyo bazakugira gutya. Ibyo biramureba, n'ibimubaho arabizi nawe. Niba umutwe udakora ku buryo atareba aho ibibazo biri, ibyo n'ibyo biramureba, ni ibintu bimureba rwose, kuko ni umuntu ukuze, yabaye muri kiriya gihugu ndetse n'amashyaka menshi yari amusanze. Ndatekereza ko afungutse ku buryo bwa demokarasi. Kuba rero yaragiye akajya hanze, yabigitewe n'impamvu z'abanyarwanda benshi nabo bahunze buriya butegetsi. Niba yumva noneho yarabwimakaje mu mutima we, ntasubire yabusange. Icyo buzamukora cyangwa icyo azabukorera, ibyo nibo babiziranyeho. Nagende bwicare hariya rwose. Ngira ngo yenda icyo abantu bategereje ni ukuzumva batese yahindutse iki, yaragiye araterera, yaragiye aracuruza, kuko ibyo tuzi muri kiriya gihugu ni ibintu byose bicuritse. Birazwi ko abo bacuruzi, hari abacuruzi bafite ubushobozi bwo gucuruza kuko babiboneye itike, aho baturuka, bafite uko binjiye, bafite ibyo bakotije muri FPR. Iyo ugiye ukajya kwibeshya ko ngo nawe uzacuruza, aho ni ukwibeshya, kuko ibyo rwose byo ni ibintu bigaragara. Nta kwirirwa umuntu avuga ngo ni ugushyira yenda izuru mu bita tureba. Iki ni igihugu cyacu. Ikindi, ibyo bikorwa ni ibintu binyuranye ubundi n'amategeko yagombye kubayobora igihugu, ariko si icyo bakora, ntabwo ari icyo bakora. Iyo rero birenzeho ukagenda ukibwira ko uzacuruza, kandi yenda ari umwuga wari ufite, aho ni kazi kawe, uvuze ko uzabyitwaramo. Birazwi neza ko muri Rwanda hari kategori y'abantu bagomba gucuruza. Ibyo niba atabizi we azagira ngo aba yarabibajije mbere, cyangwa se asubiye atazacuruza, kuko niba avuga ko azagenda gucuruza, ibyo byo byibagirwe. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko yenda niyibwira ko ngo agiye guteza imbere igihugu, icyakora azateza imifuka ya bamwe mu banyarwanda, azayiteza imbere. Ibyo nabyo aba byiteguye. Ibyo rero rwose ngiye numva nta kintu byagombye kuba bihangayikisha cyangwa se birebwa n'abandi banyarwanda. Ni umuntu ku giti cye wafashe icyemezo ku giti cye. Niba atarasobanukiwe uko mu Rwanda bimeze, yagomba kubona information. Niba atazemera, numvise avuga ngo baramubeshya, ngo bakamufataho ingwate. None ubu yacitse umunyururu. Ntagende rero. Si na ngombwa ko yirwa yenda no mu itangazamakuru, kuko ibyo akora biramureba. Kwirwa avuga ngo azagarura abandi, abazagarura bakajyana nawe, bazagenda nabo bazaba bari mu murongo we. Ariko ndagira ngo wenda ntinde ku mpamvu zimwe usanga zinyinaniza abanyarwanda bamwe kuba mu bihugu cyane cyane nk'ibyateye imbere. Ibyo muri Afurika byo ntabwo nzi, ariko nabyo mbizi ikintu, kuko hari abavandimwe bariyo batubwira ko ubuzima bwabo buba buruhije. Ariko nk'uyu nguyu Benjamin Ndagijimana ni umuntu wabaga no mu Buraya. Ni ukuvuga ko yari afite ubucuruzi mu Buraya. Wakwibaza impamvu yenda ituma arambirwa mu Buraya. Hari abavuga ngo bafite umutima urehare hango wo kujya mu Rwanda. Abo nabo baba bafite, nkeka ko baba bafite ibintu bicagase mu byatumye bahunga, kubera ko niba umuntu afashe icyemezo cyo kuva muri kiriya gihugu, uba wabitekereje. Ntabwo ari ibintu byo gukina ngo uvuge ngo mvuyeyo ejo bundi nzagaruka, ukirwa muri ibyo ngibyo. Iyo wafashe icyemezo uba ufite impamvu igengera. Ngo narababwiye ko impamvu igiye yatumye muri kiriya gihugu, sinshobora kwemera ko ahantu umuntu atuma nisanzura mu bitekerezo. Icyo kintu kirambangamira rwose, kirambangamira. Nshobora kubaho mu bukene, nshobora kuba iki, ariko nkoresha kwisanzura mu bitekerezo byanjye. Kandi iyo nisanze mu bitekerezo byanjye sinshobora kuba umukene, kuko iyo nisanze mu bitekerezo byanjye nkora icyo umutimanama wanjye umbwiye. Aha rero iyo utangiye kumbangamira mu bitekerezo byanjye, ntabwo twabana. Ibyo birumvikana. Nicyo cyatumye mva muri kiriya gihugu, nta kindi.
igihe umuntu akubwira ngo kora ibyo ngutegetse we ntugomba gutekereza, ukabona haje umuntu w'injatira ubona ko adashoboye n'akazi agashaka kukuyobora muri ako kazi, ugasanga ibyo ukoze arabyitiriye. Ibyo ni igihugu kidatanga ubwisanzure mu mikorere. Ikiro kiba cyararitswe no guhakwa, kubera ko bene uwo muntu ushaka kwerekana ko akora kandi atabishoboye, kugira ngo noneho agaragare ku bakuru be, agomba kugenda apfukamye, agomba guhakirizwa, yamanuka nawe agashaka ko muri hasi bamuhakirizwa. Ibyo rero ni umutima ntagira wo kuvuga ngo najya kuhakirizwaho igihe nizere neza ko mfite ubushobozi bwo gukora, njya gukora. Aba rero yenda bagenda bagarehare kugaruka, babiterwa n'izo mpamvu zo kumva bafite wa mutima wo kwemera kujya guhakwa. Ibyo nabyo bibaho, hari abantu bumva adahatswe, adafite umuntu umuri imbere, badashobora kujya hariya ngo akore ibintu bye. Bikunze kubaho. Ikindi gikunze kugaragara ni ukutamenya kwinjira muri sosiyete wagiyemo. Aha ndatanga ingero zifatika. Ni ukuvuga ko uza mu gihugu noneho ntubashe gukorana n'abanyagihugu usanze. Ibi ni ibintu bikunze kugamburuza abanyarwanda bamwe na bamwe, akaza yaramenyere kubaho Kinyarwanda, noneho agera mu bindi bihugu akabona ibintu binyuranye 100%, none agatangira kwibaza uko azabishobora. Nyamara kubishobora ntabwo biruhije. Kubishobora ni ukuvuga ko ufata umugambi ukegera abo usanze, niba usanzwe ufite umutima wo kwisanzura, nta kuntu utabura abantu mwumvikana. Hari igihe hazamo ikibazo cy'ururimi, birumvikana ko indimi z'ibihugu twinjiyemo hari igihe ziba ziruhije kugira, ariko burya ururimi ntabwo ari uruva mu kanwa gusa. Ushobora no gukoresha ururimi, amaso, umunwa, amaboko, nabyo ni ururimi. Mu Gifaransa babyita langage corporel, ni ukuvuga ko ari umubiri wawe ukuvugira. Iyo uhuye n'umuntu ukamwereka ineza, ntabwo ugomba kuvuga ngo ndeba ngo mfite ineza, ngo numugira neza. No, uko umwifashe imbere, uko umuganirije, uko umwakiriye, bituma nawe iwe havukamo ikintu cyo kugukunda. Ibyo gihe umubiri wawe uvuze utagombye kuvuga ururimi. Kuvuga ururimi rero bishaka ko urumenya, nabyo biravuna nyine, ariko ugenda gahoro gahoro rwitoza, hanyuma uko usanga n'abantu baruvuga niko unarumenyera. Hari abantu badashobora bigeraho bikananira, noneho bamwe bakiheba bakavuga ati ese bizagenda gute. Icyo gihe hari ubundi buryo bworoshye. Uburyo bworoshye ni ugushaka akazi kahwanye n'ubushobozi bwawe, noneho ako kazi kagahinduka mu by'ukuri uwo muvugana. Ni ukuvuga wowe ureba akazi kawe, ntugire ikindi witaho, ariko ntibikubuze kuba niyo wawe utaba wumva urwo rurimi yenda bumukorana, ntibibuze kubitwaraho neza, bityo barabigukundira. Noneho ukaba ufite ako kazi kagufata amasaha tuvuge 8 yose w'umunsi, urumva umunsi wose uburangiye, ugataha muri iwawe, ariko no mu kazi ukaba werekanye ko niyo waba utumva ururimi. Ndafata nk'abantu bakinjira muri ibihugu, baragenda ko ugasanga nk'umuntu ntabwo azi ururimi, kandi icyo ntabwo ari icyaha, ni ibintu byumvikana. Wowe ugenda gahoro gahoro umenyereza abantu, ndetse bakamenya ko utazi urwo rurimi, bakanabigukunda, ahubwo bakanagufasha. Ibyo bintu bikunze kubaho cyane. Hari ibihugu biri mafutiste, tuvuge niba ugiye nk'ahantu badakunda abimukira, cyangwa se bafite ikibazo nabo cy'ubushomeri, bakubona nk'umuntu uje kubarira utwabo, uje kubambura akazi kabo. Aho ngaho bashaka kugutera ikibazo iyo utamenyereye ururimi ngo umenye ukuntu wirwanaho. Ibyo ni byo nembevanye kuri uyu Ndagijimana w'umucuruzi. Ashobora kuba yenda nawe yararebye agasanga avunika mu kwiyentegera, babyita kwiyentegera, kwinjira muri sosiyete ugiyemo. Ibyo nabyo bikunze kugamburuza abantu benshi. Ariko rero ikibazo iyo ugishatse, iyo utihuse cyane, ukibonera umuti. Nk'umuntu wari ufite amafaranga agira,
ubwo impamvu zaramutewe niwe uzizi, ntabwo tumutindaho cyane. Numvise hari abanyamakuru nyine bo mu Rwanda bamwe ngo biyemeje kuzajya batanga ngo umusada kuri leta, bakajya bavugira leta kurusha abavugizi bayo. Nibo numvise babyinjiramo cyane, babifatanya ngo n'ibya mukuru we, bya bindi nyine by'abanyarwanda byabananiye buri gihe guhora batunze ijisho ku bintu by'abandi. Abanyarwanda sinzi ikintu kizabakosora, sinzi ikintu kizabakosora kugira ngo umuntu yumve arebe ibimureba. Ariko niba ari ukubera ko tuba mu gahugu gatoya, aho umuntu agomba kumenya icyo undi yakoze, ugasanga umukuru yagiye kumenya icyo umuto yakoze, umuto yagiye kumenya icyo umukuru yakoze, ntabwo byumvikana ukuntu umuntu atareba ibintu bye. Ugasanga hari umuntu ujya gushingwa abandi, akiya kumenya ngo ibyo bakora, akiya kumenya ngo aho bagenda, ugasanga nicyo kintu cyahindutse akazi. Icyo kintu mu Banyarwanda kirabagora cyane, ariko ndatekereza ko abantu barakwiye kugira ku gihe cyo kubisimbura, bakamera nk'abandi, kuko nibyo bitera n'ibibazo tugira byose, biriya by'intambara, by'amashyari, byo kutifuriza undi neza, byo gutambamira undi, nta handi bituruka. Nibyo bintu byo kurebuza, byo gushaka kwinjira mu tuntu tw'undi. Nta umunyarwanda usanga adashobora kuguma ku giti cye ngo avuga ati ndakora ibintu byanjye, sinita ku by'undi. Agomba kumenya niba acuruza, kumenya kwa kanaka bayaranguye he, afite abakiriya bangana iki, ese umuntu yakora iki kugira ngo abakiriya bo bahagarike. Ugasanga ararwana n'iyo ntambara, ndetse ugasanga nawe ashobora kuba yarundukana n'ubucuruzi bwe. Niba ari umwarimu, mwarimu wabonye amanota kwa inspecteur ninde meza, ese akorana gute n'abadirecteur b'ikigo. Ibintu nk'ibyo ugasanga biramutwara umwanya munini, nkaho yakoze akazi ke ngo akagumeho akabyaza umusaruro, ugasanga aratigiye kinini muri ibyo ngibyo. Ni indwara y'Abanyarwanda, indwara y'Abanyarwanda ikomeye cyane yo gushaka kumenya icyo kwa mugenzi wawe bakoze. Ndatekereza ko igihe cyari kigeze rwose ariko ntibishoboka, kuko byashoboka bitese kandi n'ubutegetsi buriho bwarabwimakaje. Muzi neza ko iriya guverinoma ya Kagame yashyizemo ku buryo ngo buri muntu wese agomba gucunga undi, bakaregana. Ukumva umujenerali avutse hariya agiye ifatiye undi ku gahanga, aramututse cyangwa aramureze, urubona akagenda akarega undi, ugasanga ni urunyiriri rw'abantu baregana. Ukibata ariko se abo basirikare bafite amapeta angana gutya birirwa baregana nk'abana, abamara iki gihugu. Ugasanga abaminisitiri nabo baragenda bakaregana. Ngira ngo Bamporiki bivuze arabimara, avuga ati ahangaha muri FPR twebwe duhora dusimbuka imitego. Niyo mitego rero bashaka kuvuga. Abanyarwanda bari mu ntambara yo gutegana imitego, niyo tumusanga buri muntu arebuza undi kugira ngo abone utwo azajyana kuvuga. Ibi bintu rero ntabwo bishobora gutuma mutera imbere. Niyo mwagira gute muribeshya ngo muratera imbere, ntibishoboka igihe mutari mwashyira hasi uwo muco wo kurebuzanya, wo gushyashyarizanya, wo kubeshyerana, wo kuvuga abandi. Ariko bibarandiza iki kuba umuntu yakwivuga wenyine, ukaba hariya ugatangira ikimeze nko kuba nyamwigero bitakubuje gufasha abandi, ariko utagombye necessary mu kwinjira mu buzima bwabo. Bibarandiza iki ko hari ikintu ubundi cyagombye koro. Ariko niko system imeze, niko system imeze yo mu Rwanda, niko system y'ubutegetsi imeze. Ubutegetsi bwa Kagame bwo bwaraje burabihuhura. Nicyo kintu kimufasha nyine akubwira ati ubona bariya basirikare ati nta numwe bakora kudeta, ati nta bakora kudeta. Kubera iki? Kuba bashyize muri system yo gucungana, wanakwinyaga ngo ndaba yamureze. Ibyo nibyo we kugitebera umufasha, ariko byinshi igihugu cyose, kuko hejuru yuko we mufasha nk'umuyobozi cyangwa se nka perezida urwana kumbe urwana ku mwanya ngo batamuvanaho, abaturage bo birabica kuko biramanuka bikabageramo. Abaturage nabo bararegana, abaturage nabo baracungana, baranabibigisha ngo babe ijisho rya rubanda, rya mugenzi wabo, abantu ijisho rya mugenzi wabo, bakirwa baregana, bashyashyarizanya, bareba ko ngo umwe yavana ahangaha mu mwanya akawujyamo. Nguko Abanyarwanda bateye. Sinzi rero aho bizagarukira, ni ikibazo kirekire. Ibyo byari bitumye twari tubitewe no kumva uyu Benjamin Ndagijimana ngo yagarutse mu Rwanda,
genda avuga n'ibyo biramureba ni kazi ke agaruke cyangwa asubira aho biramureba muvoma zose yakora ziramureba sinumva n'impamvu tugomba gutinda kuvuga ngo yagarutse none se umuntu nagenda niba we yumva akeneye akahajya kumva azahamirwa neza ibyo biramureba reka tugaruke noneho kuri Shyaka Gilbert nawe uvugaho byinshi cyane icyakora ikibazo cya Shyaka Gilbert cyo kiraruhije kurusha icyandagije Imana kuko Gilbert ibyo ntibifututse ibyo bavuga ntawe uzi ukuri kwabyo ibyo we yivugira kuri ziriya za interview yatanze utazi wabwira ntabwo bifututse nabyo aho yabaye amakuru tuvanayo nabo ntibemera uko yinjiye mu gihugu mbese ibyo birimo imvange nyinshi cyane ariko nabyo bizasigira abanyarwanda amasomo bamwe birabasaba gukura mu bitekerezo iyo ufite imyaka 18 kujyana hejuru wagombye kuba umaze kubaka igihagararo gihagije cyo kugira ngo ufate ibyemezo bikomeye koko iyo rero ubizanyemo amanyanga wibwira ko urusha abantu ubwenge ukagira ukirira ku mpuwe z'abandi icyo gihe baba witegura ko bizakugaruka sinkeka ko Gilbert Shyaka ari byo yakoze ubwo yavugaga akabaro kose hakabaho n'abantu bamuteye inkunga niba yarabikoze abahinjarika yarabikoze kuko yari umukozi wa FPR nkuko mukuru wabivuga mukuru Eric abivuga niba yarabikoze afite umugambi wo kugira ngo ahinjarika abantu bamuha amafaranga hanyuma we ajye gukora akazi FPR yamushinze cyaba ari ikibazo gikomeye cyaba ari ikibazo kizamugiraho ingaruka akari kera kuko yaba yerekanye ko yatatiye igihango cy'abantu bari bashaka kumufasha ariko we akabashyira mu bintu by'amanyanga avana simbizi ndatinya kubivuga ubu ngubu kuko nta makuru yabyo mfite ariko icyo tubona nuko mukuru we avuga ko yahindutse umuntu wa FPR evidama mu Rwanda umukuru umurumuna bashobora kugira ibibazo hagati yabo ugasanga umwe ntavuga neza undi ibyo nabyo kubihigiye tukareba ariko bifite ingaruka zikomeye cyane bifite ingaruka zikomeye kuko hari haba kuri wabikoze Gilbert Shyaka haba no kubajya bamushyikira kuko abanyarwanda cyane bari hanze dufite kubera ibihugu tubamo hari ikintu cyo gutabara kitwihutamo kandi birumvikana iyo ubonye ufite akantu kisumbwe kuri mugenzi wawe ibi rwose nta banga ririmo buri muntu wese uri hanze afite imiryango afasha turabafasha usibye kuba tubana na benshi cyane ku buryo ndetse usanga binaruhije hari uwufasha akaba agakeka ko ugomba kumufasha wenyine yakumva hari undi wafashije akumva bitakwiye noneho ahubwo bya bindi wamufashije imbere akumva nta n'icyo wakoze ugasanga bya bindi wamufashije kandi ugomba kwirakwiza mu bantu benshi yabona utamugarukitseho bwa kabiri agatangira akarakara ahubwo na bya bindi wamufashijemo akabikuba na zero ibyo ni kazi kabo nabyo ni umutima wabo ariko tuba twabwiye ko dufasha abantu benshi birumvikana ko niba ufite umuryango warimo abana b'abanyeshuri biga ntabwo nzafasha umwe ngo ndekundi mu bushobozi bwanjye ariko mvuga nzafasha abo nshobora gufasha bose kandi si abo bana bonyine n'ababyeyi babo usanga abo dufasha hari igihe nabo bagira n'amashyari ko bavuga ngo kuki uriya wamufashije kubera si ikibazo cyangwa kuba umuntu yagufasha wenyine ni abanyarwanda muri besoin zimwe niba mfite ikintu nshobora gufasha ndabafasha hafi kimwe mwese mu bushobozi nawe mfite ibyo rero ndashaka kuvuga ko abari hanze hariho batabyemera nyine ngo bazi ko ngo abantu ngo basabiriza hari igihe njya byumva nkaseka y'umuntu yicaye hariya i Kigali akavuga ngo abantu barasabiriza batunzwe no gucuruza amagambo nababwiye ko dufite akazi kandi karaduhemba ntabwo baguhemba
make ngo utari umwene w'igihugu havukiye turi n'abene igihugu by the way turi abene igihugu ariko nta n'ahantu bakugabanyiriza amafaranga ngo nuko yenda utavukiye aho ngaho. Ibyo ibihugu byateye imbere si uko bikora, nta mavangura bigira ashingiye ku busumbane bw'imyaka abantu bamaze mu gihugu. Ibyo rero bituma abantu bagira akantu k'isumbwe ko gufasha abanyarwanda kandi turabikora. Ngira ngo nabasobanuye ko hari igihe muri ya myaka covid ikomeye cyane amafaranga twohereza aho ngaho yaje ari aya kabiri mu mafaranga igihugu cy'u Rwanda cyakira. Ariko navuga nti iba igihugu cy'u Rwanda ahubwo cyari kinabizi cyari gikwiye gucreate environnement no kuba kigatuma abantu bari hanze bisanzura. Ariko nyine turabizi ko kubera ubwoba bwo gutakaza ubutegetsi bazi ko abantu bo hanze ngo baramutse ngo baje bakazana ibitekerezo bya demokarasi bari mu mutwe, noneho ubutegetsi nka buriya bwica abanyarwanda ntibwabona aho buhera. Ibyo rero bagomba gukumira abantu, usibye ko ni ukwibeshya cyane. Ni igihe gitoya ibyo ngibyo byo ni ukube rwose babimenye, ni igihe gitoya kubera impamvu yenda tuza kuvuga tugeze ku myigaragambyo y'abamotari, ni igihe gitoya cyane. Ibyo navuga rero ni uko abantu bo hanze bagira izo mpuhwe zo kubanguka mu gufasha kubera ko bimaze kuba n'umuco. Iyo hari umuntu rero ufashe ibintu byo kugira ngo yabize, ni ukuvuga izo mpuhwe azifashishe mu buryo butari bwo, ibi bintu bituma abantu barakara ndetse bikaba byagira n'ingaruka ku buryo abantu byo gufasha umuntu wongeye gutakamba bizagenda bigabanuka. Niba kuko biramutse bibonetse ko Gilbert yakoraga amanyanga kugira ngo akunda akorera FPR, nibiramuka bitahuwe bizagira ingaruka zikomeye cyane. Bizagira ingaruka ari kuri we, ari no ku bamufashaga. Abamufashaga harimo nk'abantu bari baritanze bumva ko ndetse bagashaka kwerekana ko bamuzi cyane ko ari umuntu w'intangarugero. Aba nabo umuntu agira icyo ababwira kuko bagomba kumenya ko abanyarwanda bafite amayeri menshi. Musabwe kutimarira mu muntu bw'umuntu mutazi. Umuntu wamumenya ute wakora igikorwa yego cyo kumufasha, ariko igihe utamuzi fata igihe cyo kumwika. Ese bitwaye iki kugira ngo wige umuntu? Ahangaha dufite abantu baba beshyi cyane bashobora guprofita situation nk'iyo ngiyo bakayizamukiramo. Wowe usabwe rero kubanza kumwiga ukamenya uwo muntu ateye aturutse hehe, abitewe n'iki, ese nta wundi mugambi wa kabiri afite. Ibyo byose ngira ngo abantu bakorera hanze babirura bibonye muribuka abasirikare baherutse kuza ku maradiyo amwe n'amwe bavuga ko ari ibitangaza. Ubu ngubu ntawe ukimenya aho bari. Ibyo bintu rero nibyo abantu bavuga bati ariko twaba abantu bafashe igihe tukajya twiga abantu tukamenya mbere yo kugira ngo tubirunduremo twese. Iki kintu ni cyangombwa cyane. Ni igituma navuga nti bifite ingaruka ku mpande zombi. Kuri uwo nguwo uteka umutwe ubeshya uza agashaka kugira ngo aprofite uko abantu bafite ubumuntu, ariko bikagira n'ingaruka kuri abo ngabo nyine berekana ubwo bumuntu. Bari bakwiye gufata igihe bakitonda bakabanza bakamenya umuntu, bakamenya uwo bafasha. Iyo urebye abantu bose barimo gufashwa harimo abo ushobora gusanga bafite icyo kintu cy'ubutetsi bw'umutwe, kuba babonye ko ari ibintu byihuta baravuga rimwe gusa abantu bagatangira kurekura amafaranga. Ibyo bintu rero bigomba gutangira kuzajya bigenzurwa cyane. Ndumva yenda iki gice cy'aba bagaruka Gilbert we avuga ko ngo yariye muri Uganda ngo bamwe ngo bamushyize arafungwa yagute, ariko wakumva ku bundi ruhande bamufashaga bavuga ati yari mu bintu byo kubona impapuro z'inzira z'ubuhunzi. Uko yasubiye i Kigali rero nawe arengeje imyaka 18 biramureba. Niba koko yasubiye i Kigali abitumwe na FPR ukuvuga yamukoresha mu bintu byo kuneka abanyarwanda bari hanze, ibyo ngibyo amenye ko nawe yicukuriye umwobo
yatatiye igihango, yagiriye nabi abantu bari bamufashije. Icyo gihe rero ndizera neza ko ashobora kuzabyicuza, ko buriya ikintu bagomba kumenya, FPR gukoresha yarangiza ikakujugunya. Ibyo rwose ni formule isanzwe izwi, ariko igitangaza ni ukuntu bagira ngo ni nka ya mitego. Mu mitego kera abantu bamenyereye imitego, gutega inkware iragenda ikajya mu kintu cyubatse ku buryo bwa navuga nka tuvuge nk'iki mbese nk'umuvure, ariko noneho muri sansi yindi baboshye, noneho inkware ikagenda igashonda akantu baba bayiteze bikayitwikira irafasha. Ariko ntibizabuza izindi kuzanyura bya bindi. Ni kimwe n'imbeba nayo iraza kuri rwagakoco igakurura akantu gatoya ikaba irafashwe, ndetse hariho n'iziba ziyireba ziyikurikiye zikumva ijwi yigira, ariko uteze hirya gatoya ya yindi yari yikurikiye ijwi yigira iragenda ifatwe nayo. Sinzi ukuntu yibagirwa ko ako kantu icyo kinyobwa bayiteretseho cyangwa akanyama k'agashitu bashyizeho aricyo cyafashe mugenzi wayo. N'abariya rero mu Rwanda rimwe na rimwe hari igihe umuntu agira gutya agakora ibintu byatanze ingaruka zizwi. Umuntu wagiye agakorera ubwo butegetsi akajya gushyira amakuru, akagira gutaka agahimbarwa, bakamuhemba nyine igihembo babamenyereje. None ukagira ngo abantu barabyize, wajya kubona ukabona nunda asuye muri Zanzibar. Ni nk'uriya mwanya wa Premier Ministre nawe. Uriya mwanya wa Premier Ministre ni umwanya abantu bagenda bakicaramo bagahinduka nta rurimi, ukagira ngo bamukase ururimi, ntiyongere kuvuga, agahinduka ikiragi, ntiyongere kugaragara, we akajya yambara amakote agiye kwicara mu mwanya bamugeneye. Ugasanga ni umwanya ngo bageneye, dukoresha amoko ngo nubo bageneye ngo Abahutu, bakawukuranwaho, nta kintu bageza kuri bene wabo, nta kintu bageza ku Banyarwanda ngo nibura barabavugira. Ugasanga ni umwanya aho ngaho wo kwirwa umuntu yicaye mu biro gusa, ahubwo bafite abavugiramo. Ibyo rero nibyo usanga nyine Abanyarwanda bamwe bavuga bati ntabwo twumva ukuntu umuntu wabonye ibyabaye kuri kanaka bamubanjira imbere akabona wabaye, bakubwira ngo nawe uhite wemera. Ibi kandi nababwiye ko iyo witegereje nta n'inyungu nyinshi ziri mu byerekeye amafaranga, kuko iyo urebye imishahara babahemba ukurikije uko babahemba n'ukuntu bari bahemba, harimo abayigeze imuhira n'abandi ikatwa mu nzira, cyangwa se itakatwa no mu nzira igakatwa yageze mu rugo. Ibyo uburyo bakoresha murabuzi. Hari imisanzu ya FPR itazwi, hari ukuza bakagutegeka ngo uzana amafaranga angana gutya wigure, mu by'ukuri ukayatanga, mu gihe bitari warangiza kuyatanga umusirikare ufite inyenyeri akikatisha aho ngaho, nubwo babazirika abasirikare bakabuza gutembera akabaheza mu mago, ariko nta buri umwanya wo kuza kugutwara amafaranga yabishatse, cyane cyane ko baba bazi ko babagira ubwoba. Akikatisha hariya akaza akakubwira ati mpani 500, ntabwo uburana, kuko uba uzi neza ko nutabimuha yarisohoye mu kanwa yarivuze, azavuga ati umukenye yanyumviye ubusa, ejo bundi ujya kumva agafuni kakugezeho. Ibyo rero niho abantu batangara bo batari ko uriya mwanya wa Premier Ministre abantu bagenda basimburanamo, niho wabubanjemo icyo yavanyemo, niho mukurikiye icyo yavanyemo, kuryo bagahora basimburana. Ukibaza uti umwawuretse yenda bakawuha wagira n'ikintu yawumaza, kumwe mugenda mukurikirana kandi mugiye n'ikintu mumaza. Rero Gilbert Shyaka nawe ntabwo ari Minisitiri w'Intebe, no kumwumvisha ko niba yaribeshye akayakoze ariya manyanga agera atekereza. Sinshaka kumva kwemera ko yakoze, kuko byaba bikabije. Niba yarakoze ayo manyanga akaba yarasusuye abantu abaka amafaranga, avuga ko ageraniwe, nyamara bikaza kugaragara ko yari ku kazi ka FPR aneka azana amaraporo, nk'uko abanyamakuru ba Radio Urumuri babidutangarizaga mu mwanya washize. Icyo kintu azakirengere, ahasigaye ubwo
n'isi itaha izatubwira uko ibintu bimeze. Reka tugire icyo tuvuga ku byerekeye imyigaragambyo. Niyo mvuga nti iyi nibura ni inkuru koko ifite akamaro ku rwego rw'igihugu. Izi nkuru ari za Benjamin Ndagijimana, ari iza Shyaka Gilbert, ni inkuru z'umuntu ku giti cye. Yego ntitwabura kuzivuga, ariko noneho imyigaragambyo y'abamotari ni inkuru yo ku rwego rw'igihugu, irareba buri munyarwanda. Muravuga ati irareba umunyarwanda gute? Ese kuba bayigaragambije bagaparika mu moto hariya, hari icyo byahinduye? Byahinduye byinshi cyane, byahinduye byinshi cyane, duhereye none gutinyuka no kubikora. Gutinyuka kubikora, muzi neza ko muri Rwanda kubera igitugu cy'igisirikari nta muntu ufite uburenganzira bwo kwerekana akababaro ke, nta n'umwe, ku buryo bumva ngo imyigaragambyo ngo nta iri mu itegeko nshinga. Simbizi, ntabwo bindeba cyane, ariko umuntu afite uburenganzira bwo kwerekana akababaro ke. Imyigaragambyo ni ikintu ahubwo iyo kibuze mu bihugu byateye imbere haba hari ikibazo. Mu Rwanda rero ngo ntibabikozwa, ngo nibigaragambya tuzakurasa. Ngira ngo imyigaragambyo yabaye ejo bundi ikozwe n'abamotari yerekanye ibintu bikomeye umuntu yagarukaho akabitindaho. Mbere na mbere ruriya rubyiruko, ndabita urubyiruko kuko harimo n'abafite abagore, harimo abakuze batwara za moto, ariko iyo urebye muri rusange usanga nibura nka 60% nk'urubyiruko, cyangwa se n'ikigereranyo kirenze bigera nko kuri 70 cyangwa se 80% ubona ari urubyiruko, cyangwa se banashyingiwe bakiri batoya. Ibyo rero iyo ubonye abantu bangana kuriya muri kiriya kigero bafashe icyemezo, muzi n'ukuntu mu Rwanda hari za banekaneka, buriya ntabwo tuyoboye ko muri bariya abamotari harimo abasirikari b'abamaneko, abasirikari batwara moto ariko bashinzwe kumenya umwuka w'abamotari, abo barahari. Kubona rero kiriya kintu cyarabaye, bagahuza umugambi wo kuzana moto ukazishyira hamwe, ni ikintu cyo gushimira. Biragaragaza ko akarengane iyo kamaze kurenga igipimo runaka, ugakorerwa agomba kugira icyo akora. Kwigaragambya ni igikorwa cyemewe mu mategeko y'isi yose, kandi uwo wabwira arumva. Ngira ngo mwabibonye ko batazanye abantu bo kubarasa. Buriya ibintu byo kubarasa nabo bafitemo inyungu, nizere ko bazanabikomeza, ko batazigera batinyuka kurasa abantu, kuko uzanye ibintu byo kurasa mu bantu bameze kuriya wemeye ko habaye kudeta. Urabikora uko ubikora, abantu bafite umugambi wo kujugunya agasuzuguro bakagenda biyongera, hagapfa bamwe abandi bagakomeza. Ngira ngo mufite ingero nyinshi za Burkina Faso, za Tunisia, muri Sudani, ahantu hose. Muri Sudani biracyanakomeza, muri ibihugu by'Abarabu, muri Congo Kinshasa nayo barabikoze, ndetse ni Burundi. Iyo utangiye gushora amasasu mu bantu bigaragambije, icyo gihe ububwira ngo urabihagarika, ariko urimo kubitiza umurindi, urimo gushyiramo, nko gufata umuriro ugasukaho essence cyangwa peteroli, uragurumana kurushaho. Ngira ngo yenda sinzi niba ari ubutegetsi bwabitekereje, usibye ko ubutegetsi mu Rwanda muri no minsi busa nka ni buhari, bikaba yenda byaturutse ko nta muntu ufata icyemezo. Abafata icyemezo buriya kuva ubutegetsi butakigaragarira mu Abanyarwanda, abafata ibyemezo ntawe ukimenya bari bo. Ubanza barabaye na benshi cyane, ku buryo kuri uko kuba benshi habuze noneho ufata icyemezo. Ariko icyo umuntu yashima nuko nibura bariya abamotari bagerageje bivuye ku mafuti ya guverinoma yabo, ibaca amafaranga y'umurengera, aho bashaka gukenesha umwana w'umumotari ukora amafaranga yivuna buri munsi, ariko birimo gukiza abandi batabigenewe. Ukajya kumva ngo umumotari aratanga imisoro y'urukurikirane udashobora kubara,
yarangiza kuyitanga noneho ntagire na gato acyura, bakagereka no kumushyiraho kiriya cyamubazi gitera ingorane. Nahoze numva umumotari umwe avuga ati hari igihe wumvikana n'umuntu ugiye gukora urugendo rwa kure akavuga ati umubazi yivaneho twumvikana amafaranga, akwigira imbere, umumotari yakwigira imbere akawuhera n'umupolisi akavuga ati umubazi ntucometse, undi ati ntabwo icometse, wa mugenzi ntabwo aza kukuburanira bakaguca 30,000. urumva ko ni ikibazo gikomeye. Iriya mubazi yaje ite? Ese mubazi kuri moto imaze iki mu by'ukuri, usibye ko yagizeho kugira ngo izajye igaburira wa wundi uzikora ngo umuhinde n'abandi babishomberamo. Bariya abantu bari ku ruhande mu muziko FPR ifite uburyo bwo kunyunyuza abaturage, abantu ntibajya babimenya. Uburyo bwo kunyunyuza abaturage ni ibintu bumvikanye mbere yuko FPR itera u Rwanda cyangwa igera no mu Rwanda. Ni ibintu bizwi ko buriya hari abantu bafite uburenganzira bwo kwihemba. Ni ibintu bumvikanye na Kagame arabizi, babiziranyeho ko buri muntu yihemba. Wopfa kwihemba mu mayeri, ni ukuvuga ko ruswa bayihaye, mu by'ukuri bayihaye umurego ukabije kandi mu nzego zose. Abantu bakajya hariya bakabeshya ngo bafite ngo tolerance zero ya ruswa, nyamara u Rwanda nicyo gihugu ubu ngubu hafi ku isi gifite ruswa itakontororwa. Ikibikwemeza n'uko ibiciro bizamuka buri kanya, ikibikwemeza n'uko nta muntu ushobora gukora akazi ngo akamare igihe kerekeye nk'ubucuruzi, kubera ko ufite abantu bakunaniza benshi kubera za ruswa zigenda ziyongera. Biriya bintu bikaba ari ibintu bumvikanyeho muri FPR, bakavuga ngo aho uri hakame. Iyo principe ntabwo abantu babizi b'Abanyarwanda, ariko turayizi kuva kera, iriho. Bariya bose baje mu ntambara, bose ntibashobora kubaha ibihembo, ntibashobora kubaha imyanya. Barabwira rero ati mwebwe muzajya mujya aho muri hose, muzajya mubabyaza umusaruro. Niyo mpamvu ubona ziriya nzego zegera abaturage, ziriya zo ku rwego rwo hasi, sinzi no kuzikurikira, simbizi, ntabwo mbindeba. Buri muntu wese hari ruswa ugomba kumuha. Niba ugiye gukora ikintu hari ruswa ugomba kumuha, niba ugiye gukora ikintu hari ruswa ugomba kumuha. Ibyo bintu byonyine kubibamo uri umuntu wamenyereye ibintu byo kubaho mu mutima ukeye, ubwabyo birahagije kugira ngo uhunge kiriya gihugu. Buri kintu cyose gifite ruswa hariya, ruswa zigenda zizamuka, ruswa kandi ntugire ngo ziharantu zihagarara, zijyana no kuri Perezida wa Repubulika. Muzi neza ko buriya bafite ni ikintu cya piramide. Hari abantu bagenda hasi baka ruswa ari benshi cyane, ni ukuvuga hari abantu bagenewe kwaka ruswa, ariko nabo bakagira abo bahereza hejuru yabo bagenda baba bake, noneho nabo bagahereza abo hejuru yabo bagenda baba bake, gutyo ku buryo bigera no kuri Perezida wa Repubulika. Ibyo bintu ntimumbwire ngo ndavuga ibyo ntazi cyangwa nsebeje inzego. Ntabwo nsheje inzego jyewe. None se uruganda rwa Simerwa, igihe Abashinwa bajya kurukoraho, bagiye kwinvestisa, bagiye gutangira kurukoresha, batangajwe no kumva hari umuntu w'umuyobozi uza kubabwira ngo ni abahaya ngaya. Baratangara bateze bishoboka bita, ahubwo bajya kurega. Bagiye kurega basanga bagiye kuregera bararega, ahubwo niwe barega. No, ibyo rero ni ibintu byerekana ko ruswa yahindutse mu by'ukuri uburyo bwo gukora muri kiriya gihugu. Igihugu rero cyagiye mu ruswa, nta kundi ntikigaruka, biba byagiye, kereka iyo ubuyobozi buhindutse. Iyo bidahindutse ntabwo bishoboka. Igihugu giteye mu ruswa nk'iriya kandi ukayikora ku buryo abantu bose bagomba kuyiparticipamo, bagomba kuyitanga, icyo gihugu kiba cyarumbutse. Niho rero u Rwanda rugeze. Biriya by'imyigaragambyo navuga ko na ruswa irimo, y'ukuntu babona amafaranga yabo aribwa n'abantu batagomba kuyarya. Za koperative, abantu bashyizeho abantu bo kunyunyuza abakoze abitwa ko bakoze koperative, ugasanga bayikoze nta jambo bafite. Hari abantu babazaniye baturutse utamenya aho babavanye, batari nabo muri ako karere. Ubundi koperative igomba kuzamura abantu bafite bahujwe n'intego imwe, bumvikana ku ntego imwe, bajya inama, bakayoborwa n'abantu babo bihitiyemo. Ariko mu Rwanda siko bimeze. Usanga hari abantu bagira abaperezida ba koperative, bagira abacunga koperative, ugasanga ni abantu baturutse ikantarange
bakayobora abantu bo mu gace, ukibaza uwababazanye. Igituma bazana kirumvikana kugira ngo uwo muntu atazajya agira n'isoni zo kurya iyo ruswa no kwikusanya. Iyo ruswa ugasanga yayicunze ikagenda nk'uko nababwiye, bihera hasi ari kinini bikagenda bizamuka bikora piramide kuzagera no hejuru kishungushuye kabaye gatoya cyane, kugira ngo murumva aho bigana. Niko rero bimeze muri kiriya gihugu. Abamotari bakaba baciye ako kantu nko guca intego gatoya, ariko abantu babibashimire kuko igihe bavuga ko nta wigaragambye muri kiriya gihugu nibura byatangiye, kandi byatangiye buriya ntimugire ngo bizahagarara. Ntabwo bizahagarara. Igituma bitazahagarara ni iki? Igituma bitazahagarara ni uko nta gisubizo bazabona vuba aha ngaha. Bariya biriramo ntibashobora kubaha igisubizo ngo cyabagira akamaro. Ibibazo bizakomeza biriya, ariko none ubwo batangiye bakabona ko bishoboka, bakumva hari inzego zakangaranye zirimo kuvuga ngo zigiye kubisuzuma. Ntimwite ku byo mukora, ndavuga we nawe ni umucanshuro nyine ushaka kwerekana ko ngo afite zere ku kazi, ariko buriya nzi ko hari abafite ubwoba. Babonye urubyiruko rujya hamwe, babona ko kandi baza amateka, none se ntibakurikiye mu bihugu bindi ukuntu bitangira. Niko yabitangira, bizakomeza rero, bizakomeza. Usibye nyine abameze nk'uyu mudamu bavuga ngo nubwo rwose ngo tubizi ngo tuba tubigirira ngo perezida wa repubulika ngo ni ukutamenya. Atekereza ko perezida wa repubulika ari umuntu utazi ibibera hariya byose. Arabizi kuko akubwira ko abamuzi bakubwira ko ntashobora gusinzira akikora, ntabwo ajya agasinzira atabanje kumenya amakuru yose yabaye mu Rwanda. Akusanyije bariya ba gitifu boherezayo za raporo zose azisoma, ibyo arabizi. Kuvuga rero ngo perezida wa repubulika ngo nimushaka kumutamaza, ibyo ni kazi kanyu. Niyo mushaka gukomeza abantu bakabanyukanyuka, abantu bakabacuruza, abandi bakabambura, nimukomeze. Ibyo nimukajya mutaka rero. Niyo mutashobora kujya hamwe ngo mubikorere hamwe ngo nimushaka ngo gutiza umurindi ngo abo hanze se bitubwiye iki? Niba gutwara ibyo wahinze ukeka ko bingeraho gihe, ni wowe ubabara. Twe tubagira impuhwe kubera ko tubona mutabasha kwinyagambura ngo mwake uburenganzira bwanyu. Icyo kintu murakibuze. Mwabona batangiye kubwaka, ahubwo baratinze ngo ariko ngo tuba tubikora ngo perezida wacu, ngo perezida se we, perezida Kagame mbere yuko ayobora ziriya ngabo bafata igihugu, perezida Kagame yarazi u Rwanda, yaruzagamo inshuro nyinshi. Yarazi rero ni umuntu ngo aruzi ko abanyarwanda ngo ari abantu ngo bagira ubwoba, ngo ari abantu b'injiji. Biriya byose bakora, iya system yashyizeho ni ukuvuga ngo yatoraguye injiji z'abanyarwanda, agomba kuziyobora muri ubwo bujiji. Ariko ngira ngo namwe mwari mukwiye kwerekana ko mutari injiji. Ariko niba warabishyize muri ubwo bujiji mukagumamo, nimubuhere ubwo mwabuhisemo, mukomeze mwibere injiji. Bwasigaye nyine muzasarura icyo mugomba gusarura. Ngira ngo mwari mubonye ahubwo akabarutso gato, kariya akabarutso kari gakwiye kubabera itara, igishirira, umwambi barashe. Ahasigaye mwese mugatangira mukajya mwigaragambya ku bintu byose bitagenda. Ariko mubyemerera iki? Mwemera ko abantu babanyunyuza kubera iki? Abo bantu babahaye abategetsi ni bangahe d'abord? Iyo mubaze musanga abari muri izo nzego z'ibanze ni bangahe? Ese abo badasubirwa bafite indembo n'inkoni, si abana bataha iwanyu? Kuki mbere yo kugira ngo baterane ku muntu bamuhutaze, kuki mwe mutabahutaza? Niko bigomba kuzagenda. Nimutabikora ni kazi kanyu ngo mwemeye ko muzahirangwa. Ibyo byose byagarutse ku kiriya gikorwa cy'abamotari, ntabwo gushyigikirwa. Berekanye akabaro kabo, bakerekana mu buryo budahutaza. Icyo ari ikintu nanone tugomba kubashimira. Ariko niba badasubizwa, niba ibibazo babaje bitaboneye ibisubizo, hazajyaho indi nivo ya kabiri. Bashobora no kubona hari ibintu bamenaguye. Ega niko bikorwa n'ubundi. Ubutegetsi burambiranye, kandi ubutegetsi bwa FPR burarambiranye. Iki gihe nicyo kubivuga, burarambiranye, burica abaturage, bwanze kugira abandi bufatanya nabo ngo burashaka kwiharira ubuyobozi. Igihe rero kirageze ko abantu batangiye gukanguka bakawuvudukana. Abamotari batangiye, icyo twakwifuza nuko bakomeza n'abandi
n'urundi rubyiruko, si abamotari gusa, hari ahandi urubyiruko ruhurira. Urubyiruko nirwo ruzahindura biriya bintu. Muzategereze ko hari abashinwa bazaza kubafasha, cyangwa se abavietnamien, cyangwa umugani wa Kagame abapakistani, bavuga ati ntabwo ari abapakistani bazaza kubicira abantu banyu. Ibyo avuga Karegeya. Ibyo rero muzategereza abapakistani ko bazabafasha no kuza kwivumbagatanya buri muri kamere yanyu. Kutabikora ni mwebwe mwihemukira. Igihe cyose mufite ukuri kuki mutabikora. Muratinya gufungwa n'ubundi wafungira ubusa. Muratinya kuraswa n'ubundi warabarasa mubuza mwambutse imipaka, cyangwa se bakaza bakakwica bakavuga ngo wari wakoze iki ngiki. Ibyo bintu tujya twumva ko nari n'abana ngo abategetsi barimo kugenda bica kugira ngo barakaze, cyangwa babereke ko nabo nyine bafite mu ntoki mu biganza. Aho rero niho mugomba kumenya abanyarwandakazi muri icyo gihugu, ibintu bibaho ni ibyanyu, birabareba, mugomba kubifata mu ntoki zanyu, mukirwana uko mushoboye. Mwabonye urugero rwiza, nimusubira inyuma ni rukapfira ubusa. Ibyo ni kazi kanyu, byagombye kujya mu mpande zose. Ni uko igihugu bakigobotora, ubwo ngubwo biriya bya Kabarebe rwabwira ngo nimujye kurwana n'abo hanze, aragira ngo abarangaze, noneho mwo kumenya aho ibintu mugomba kubigarurira. Murajya kurwana n'abo hanze, se murafiki abo hanze babateye, ninde wari wabatera mu Rwanda rwanyu? Ni mu rugumemo mugire ibyo bibazo byanyu, hanyuma mubyigobotora. Ariko nicyo abo hanze bashaka. Ngira ngo abari hanze nababwiye ntusibye n'abari nko muri Afurika bakeya, ariko abari hanze bageze mu bihugu nta kintu bakeneye kurwana mu by'ukuri, usibye kuvuga ngo bajya gusura abavandimwe ukagera. Hariho ababikora bakajya muri ambasade bakajya gupfukama. Ibyo bamwe ntabwo tuzabikora nyine. Twagize imana za social media zaraje, turavugana nabo, dushaka kuvugana nabo. Ahasigaye abantu bazaza ari uko ibintu byahindutse, kandi bizahinduka. Ibyo tuzi neza nuko atari ibintu bizatinda cyane, kubera ko nahari iriya ntambwe ntabwo mwayitekereza. Iriya ntambwe ubwayo ibabwire ko ibintu byose bishoboka muri kiriya gihugu, kandi bizashoboka kubera mwebwe. Namwe mujye aho ngaho ngo muri intore, ngo murafata muragira gute, namwe birababangamiye. Ese muvana mwangahe mwebwe? Usibye kwirirwa muvuga ngo turi intore, ngo intore yacu, ngo intore se urataha ukarya ubutore. Iyo mwabiza icyo kibazo mutese, ini mugoroba imaze kuba intore, ndataha aho nicaye ntagira urumuri, ntagira minervari niba uri umunyeshuri, ntagira umwenda wo kwambara niba uri umukozi uciriritse. Ibyo ngibyo ubutore bikuzanira mwiki. Mureke ibitekerezo bishya bize, mureke abiyemeje guhindura ibintu bajya imbere. Ahasigaye namwe mubatize umurindi. Nibatize umurindi, ibyo bintu byose bizarangira, kandi bizarangira ku neza. Ntabwo muzongera kumva akaduruvayo aho umuntu agenda bagafungirwa ubusa. Murabona barimo baheze mu minyururu bazira ubusa, aho umuntu agenda ukumva bakwambuye ibyawe cyangwa bagusenyeye ibyawe urebera, aho udafite uburenganzira bwo gukora iki ngiki kubera ko undi adabishaka. Muri mu bihugu bingahe? Dukeka ko muri mu gihugu kimwe. Ni bande se bafite uburenganzira? Aho usanga ngo hari abafite uburenganzira kuko bavuye hakurya barutashye, n'abandi ngo batagomba kugira icyo bavuga ko ngo basanzwe mu Rwanda. Ibyo ni kazi kanyu, ni mwebwe rero mugomba gufatanya mukabihindura. Urugero rw'abamotari b'i Kigali ndatekereza ko mwarukopeye. Ahasigaye tubifurize mwese umwaka mushya muhira wa 2022, umwaka wo guhindura ibyananiranye. Ibyo murabishoboye ni ibyanyu. Nimutabikora, nimwumva amajwi yabo ngabo barimo gukeza birwa babwira ngo yango cyangwa bajya kubarega, ibyo ni kazi kanyu. Mufite umukoro, uwo mukoro ni mukore murangize. Hasigaye nimurangiza mumaze kubishyira hasi neza, mumaze kubitunganya, nawe muzimbishimira umusaruro wanyu. Reka rero duhine ikiganiro, twizere ko tuzabonana ubutaha ari ikintu kinini cyahindutse. Ibyo bikorwa byo gutaha abishaka nibatahuke, hanyuma
bafite imyaka irenze 18 bazumva niyo barafashe icyemezo cyiza cyangwa kibi, ibyo birabareba. Hanyuma abigaragambya ahubwo ni ukomeze nihaboneke n'abandi kugira ngo ibitagenda bigende. Ese leta yo kuki idafata ya mbere ngo ihindure ibintu kwizi neza aho ikora amafuti? Leta yica abaturage, leta ifunga abaturage kubusa, leta yambura ikenesha abaturage, kuki ibyo bintu itabihindura? Ikirirwa ibeshya ngo hari ikikora, ahubwo yirirwa ijugunya amafaranga kubusa, ngo irajya ngo kuneka abantu, ngo irajya gufatisha abantu, ngo iragira gute. Iyo niyo leta abantu bakeneye. Leta itagire uko umuturage yiriwe n'ukuntu yaramutse, itareba umuturage udafite amazi meza, itareba umuturage udafite umuhanda anyuzamo ibyo yahinze, iyo itari yabimwambura. Iyo leta niyo igomba guhindurwa. Kuyihindura mufite uburenganzira n'ubushobozi, ahasigaye ni mwebwe mwabwirana gute. Ubusaba abamotari babwiranye bati namwe nuko mugomba gukora. Iyo ufite kabutindi imbere yawe ugerageza kwiga amayeri yo kuyigizayo gahoro gahoro. Mufite rero umukoro ukomeye mu mwaka wa 2022, ahasigaye ni muterane inkunga mu inama, ibintu byose birashoboka. Reka rero mbinira ahangaha, mwari muri kumwe nanjye Emmanuel Senga, narindi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta ya North Carolina. Mbifurije ibyishimo no guhindura ibigomba guhinduka muri uyu mwaka wa 2022. Muramukeho abandi mwiriwe. Bye bye. Muvumba buyoga ndabwisige, tumba gituza muhura na Ngarama, Butare Mukarange, Cyungo kivuye na Cyumba, Kinyami Kibari, Kiyumbi, Giti, Murambi. Buri komini, buri karenge, Katwire n'Abanyabuzare tugamba rumwe, bina bahima tuzaganira, tindi kubangani sanza eshanga, shume ahakishera kinuzire Kyabyumba, imyenda kuza byumba. Numva ibikorwa by'amajyambere, numva murindi, numva izo nganda, inganda z'icyayi, inganda z'ingano, numva zahabu n'amabuye y'agaciro, numva umurava w'Abanyabyumba, numva utudugudu hirya hino. Buri komini, buri kiliziya, buri gasoko n'isangano ry'abaturage, niyo mizero y'imiturire, otaniro ry'amajyambere, ejo hazaza dore hageze. Rwanda rw'ejo uramenya u Rwanda, gutera intambwe isumbi yacu. Buri karere, buri gacyamu, buri gahinga, buri gasharu, buri karambi, ni nk'umusaya umwe w'uruhanga rumwe rumwe rumwe. Rukomeze rube mu busitani, rukomeze rube rumwe ruhiye.